urupfu rwibanga kuziba film nyarwanda iyi nayo ni gucike nyuma y'imyaka 15 Fred abuze umwana we nyamara umukono we atangiye kubona inzandiko zitandukanye mu byukuri numenye ikibazo mfite nawe ugawe sinzi kuzamfata ese yaba ari we wamwishe kurikira iyi filme kuko irimo abastari bakomeye nka Apollinaire uzwi nka Paul muri filme Sekibi ndetse na Mire uzwi muri filme Sekibi kurikira iyi filme kuko ifite inkuru nziza kuko hari icyo ushobora kuyikuramo urupfu rwibanga nyuma y'imyaka 15 bako gahinda kakugumye munsi uko baze kutubyara undi mwana iyo ureka tukabyara umuntu warabyibagiwe urasi igikaritora none se ubundi reka kubaze kubaze cyakora reka maze kugira kandi iyo meta uzajya uyibika uzi impamvu iyo meta bakwambitse bashoko babanje kwica umuntu kugira bayimwambure bayikwambike cyangwa hari undi mugore bayibye niyo mpamvu nushaka ntuzayambara uzayigumye uyihisha bande se bamwishisha umuntu ehe abayikwambike nta toni yagiye kugura impeta ngo kwambike tu ibyo ndabizi neza kuko ndumva aho nta n'ikibazo kirimo cyetse niba ufite ikibazo cy'uko utari njyewe ngira ikibazo nubwo ariko ndumva nago nabiku n'amahoro ariko ugomba gutuza kuko burya njyewe nagukunze ugende wicare rwose umburiye ho ibyishimo ubwo sinza aho wazabikora hari wazajya gushaka ba manager bo bashingwe marketing bakagushakira ibyishimo aho nta kibazo ene ikintu nenda kukubwira rero urasabwa kugira iki mutima ukomeye kwihanganira buri kimwe cyose uzagibona muri rarugo urabizi gahunda nge nayo dufitanye hamwe na peace ikintu cyose fofo azagibona ari kunkoresha please ujye ubyihanganira ndabizi ko kwizera umuntu ijana ku ijana biragoye ariko noneho nge bibaye byiza base wanarenzaho sibyo kuko nge ntago mbyumva nge ntago mbyumva cyangwa ko nzakora ubushakashatsi bwanjye umunsi umwe nzamugusha neza ngende mu mutegure wa mugana icyo kintu kugira ngo umenye kwa mugusha neza mutegure mugiye kumufasha guha niba ifaranga kari kubita ukamuhereza Sekibi Sekibi way uhereza kamwe tugiye kubana kamwe atari kubi ni wa mugana uvuga wabikuye yajya kubwira kuko ushaka kumuhakanira afite amakuru kandi amakuru ahamye ushobora gumiza nijijisha amubwira ngo hoya kandi afite amakuru ejo wundi ukazabona arabidobesha amakuru yari afite ugomba kumenya yabikuye hehe byaba na ngombwa kuba ubimuvanye mu mutwe muri icyo gihe ubimuvanye mu mutwe gihita ukora umuti bitumbwe ukamura abanye ukundi ahantu ho ntibizarangira mpimutse naho urumva riza impamvu nkuzanye ahangaha ibyo taramamagaye ahamije ngo aragushaka aho ngize impungenge z'uko ashobora guhita kubaza ibya amafaranga ubundi ugiye nkwisabira ikintu kimwe imbabarira n'ababikubajijeho uri bwa amafaranga nandimo guhoza hariya bya 100,000 ngweza ngo ujye muri soni biki byose ndabyibuka ntakubaze umubwire ko wayabonye unamushimire urumva ngo aruntebe bwose kwangize ngo nguye n'indi manuka ahubwo none se ubwo ngo abikubashije ukamubwira ngo nawe wabonye uko eh byaba ari ikibazo uburyo umpamagara rero aruntebe bwose oya uwo ni cyo ngicyo nyine ngize nakubaza umubwire ko wayabonye unamushimire urumva okay mu mitano ngira muhamagara manzi yagize na network tumuguhereza alo byari byikubye nawe uzi ko byari bigenze ya turi kumwe tusaba kumuguhe alo komera cyane doctor makuru ni meza nanjye meze neza oya ntabwo ari ugutuza cyane oya none si ubwo umuntu yavugira kuri telefone agasaragurika cyane ego umuntu yari kuvugisha abantu b'abayobozi nkamwe
munagomba kuba ibyibahiro byanyu bibagombwa. Oya, unose so uri umuyobozi nyine. Iyi uri umuyobozi wanjye basego. Ya meze neza nta kibazo, ndashima Imana. Wowe se ndi makuru? Okay, ni byiza cyane ubwo umeze neza. Akazi se, akazi ugomba kugakora wese nyine kariko katubeshejeho, ahubwo kuraje, reka mbwe ngo kuraje. Ujye ubavura neza ubatera izo nshinge cyane. Ayo ujye usiba kugeza ku igufwa. Fofo twaravuganye nta kibazo. Ya yarayampaye amafaranga narayabonye 100,000. Ene warakoze cyane ndagushimiye pe. Yego uri umusore mwiza. Mwarakoze cyane. Ya gushima ariko nibyibanze nibyingenzi nkeka ko ikintu cyose umuntu bamukoreye abagomba gushima. Yes ndacyagushimira warakoze cyane. Yego. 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 Nta kibazo nabwo burabwo buri umwanya nuboneka tuzabonana ntacyo bitwaye. Sawa nyine umunsi mwiza reka ndeke kukuderanje. Ntekereza ko wari uri mu kazi. Sawa umunsi mwiza n'akazi keza. Bye. Reba, ukoze neza cyane. Mbese kukoreye umuti. Akiwaze, si wumva uko bikubajije, ibaze iyo bikubaze none ntegeze mbikubwiye. Rahira ko utari guhita uvuga ngo ayahe amafaranga. Nari guhakana nyine, nonese ubundi bwo narayafashe. Ntabwo niwe wayaje, tumusake mama, fofo. Ntacyo, nta kibazo. Nyine ariko ubu ngubu urabona ko birimo neza ikindi gihe nzajya kuzayanga. Reka. Ubu se wayanga, nyine kubyazanye. Noneho uraneze. Ya ni uko wenda icyo gihe nagura bakamukunze si byo se ndabyumva ariko wowe usigaye uri mu rukundo no ya nta kibazo rega noneho wayafata ni umusore ufite amafaranga it's okay ntacyo bitwaye twigendere rero se wanjye sa wari umpunguye kabisa ntabwo ubwoba kimeze neza ya umva se urimo uroroha umureba se nguhabaga umva birimo byoroha niyo ntakoroha mba nishe nigenda kumwe nawe nshaka byose bihuriye n'ubuzima ni wowe buzima bwanjye bebe ntabwo ubizi ubuze ntekereza ko ntakomeza kuba udahari bebe oya ndahari niyo mpamvu nyine nasanze yuko ari wowe naburaga harega buri imana biba bitekerejeho nyine nta kijya kuba imana itagifite mu mugambi yabonye umugabo ataba yuzuye mu gihe umugore ataba muri uruhande kiri nyine reka tugareka tugire burije ntaye sibyo numva utansinga shiri ariko nta kundi nyine mwanzi wigiye n'amasaha nyine wa witonze sibyo ntanganye kiri nyine harakanura ngiye ntakubwiye umusibe ejo hari amakuru yangeze hatari meza ubwo nari ndi mu rugo nyine nagize gutya ndasohoka ngeze hanze amajoni ari kuri telefoni nyine naramwumvirije ariko we ntabwo yigeze abyumva ntabwo namwumvirije avuga byinshi kuri telefoni ariko ntabwo yamenye ko nabyumvise ariko naramwumvise avuga iby'ifoto urabona iriya foto nyine imwe unyambika impeta imwe duteri ni na menshi ahubwo simu yararimo arabitekerereza Paul mama John ifoto arayifite ubwo rero nibajije ahantu wayikuye ndahabura ko nzi ko nari nakwihanije byagenze gute nta muntu waba warayihaye ariko twari twabiganiriyeho tuvuga ko nta muntu uzayipostinga nyine nzi ko twabiganiriyeho ndakubwira ko turetse kuzipostinga wayipostinze ninde se ntabwo nigeze nyipostinga ahubwo nari navuze ndakubwira ko biri hagati yacu muri telefone yawe nese ugomba nese we numvaga wenda ndibuze kubibaza wowe urabimweretse nyine uri kumuratira
Nese burumva uri ari umuntu twagana tugahuza ikiganiro bigeza aho ngaho. Yimwe ari mu kibanye neza wenda simbizi. Bira uyobye ko bira byose byabaye nubundi nta kubana neza birimo. Kiretse ahubwo. Nisoga byabarinde aba nese utekereza ko yabarinde. Ntago mbizi ne navuze ko ndi bukubazi undi muntu. Mbazi ko nese ari umuntu wadufotoye se ku ruhande wundi. Nzi ko ari ibintu byakozwe hagati y'abantu batatu. Nge nawe na pastor. Titsi ni bari pastor. Aya pastor ari gapasa n'umuntu w'umugabo. Ye pastor uzumwuka wite kuwe muri wowe cyangwa ko yamuyobora mu manjwe nkayo ngayo yo kujya kugambanira. Ega pastor buriya ntahana uriye n'ibintu nk'ibyo ngebyo. Pastor ni umuntu mwiza twizera gusa ko Imana igimukoreramo kugira ngo adufashe kubaka none isugo koko cyangwa ko yadusenyera. Cyane nago mbizi nyine sinza makuru atangwa hava nyine Paul na nyuma yaho garakeye arampamagara arantonganya arambira ngo ibigiye kumbaho. Ngo nzabyirengere yego. Nyuma yo kubona iriya foto se nyuma yuko mama Joana amubwira ibyo byose yarabimubwiye ahita guhamagara Paul yarayo byaranayimwoherereje icyo gihe bari bavugana kuri telefone ambwira ati nuko nyine nyuma y'emo bazatugenda bageze ryari nubwo bwose ntazi ibaze ifoto se yafashwe n'icyo gajuru yamamajwe itekwere okay ibyo ntarwo numva atari na big deal birabarebe n'uzi ifoto bareba bije ibana gutereye ivi nuko ngukunda kandi uribuka amagambo nakubwiye yuko nshaka kwereka isi yose yuko ngukunda naho ibi abatabyumva nta kazi kabo yego nyine ni ikibazo ngurukije urusaku rwabo ariko nanone uru wanje forever kabuwawe forever tukabumwe forever rekana nabo ndetse wanjye nyamba numva nifitiye amahoro nifitiye ibyishimo byo mu mutima kuba ngufite gusa ndumva bimpagije. Let them talk. Bazavuga ibyo bashaka, bakora ibyo bashaka. Nundi ntacyo bazadutwara kubera ko ubukwe bwacu buzataha. Ya, bizarangira pe. Bizarangira. Kandi ikindi nge nawe. Icyambere ni urukundo. Icyambere. Kubera ko utakiruka mu bintu by'amakwe gusa ngo utekereza amakwe atari urukundo, ntekereza ko umaze gukora, umaze kumenya ko icyambere ari urukundo. Biriya ni ibintu bibaho, bishobora no kutabaho, bishobora kugirwetse ko nyine. Isasaba ubwumvikane bwanjye nawe ariko icyambere ni urukundo nkuko bivuze si byose rero ubu rero natangiye kwiga amategeko y'umuhanda imo ndiye ndashaka ko nabona permis y'imodoka nkanjye ya moto yari yarakurambiye aya ya moto wapi ndashaka guhora uzashaka gutwara imodoka n'ubusazi n'iki n'ubusazi ugira nawe reba igihe kishize mfite permis ya moto. Ariko nanone umuntu mu buzima agomba gushaka uburyo yakwegera ukuri sibyo kandi aya mahirwe mfite ubu mfite dufaranga aya mahirwe mfite nshobora kutazayagira mu minsi imbere ubu ni Florence uri kugwa ku mafaranga namba uze kuki wihita uvuga Florence kuki se ngewe ntayishakira ahubwo nose wowe kutashye kare mana mbo ndatashye kare hari impamvu itumye ntaha kare urabona dewe nge buri hari ukuntu ngiye nkora akazi kanje yo nkagakora vuba vuba kugira ngo ndi nago wajya gutaha ya masa nyine urumva akutashye saa 9 ni gice saa 9 na 28 mbo bivuze ngo rero mu gitondo chamari ndebo mu gitondo ntagiye urumva fisi ntiyarahari noneho numva riza ari kuvugira kuri telefone avugana n'umugabo ngo witwa docteur aho umugabo si wabwiye niki kariwe bari kuvuga Nuhisi kandi Florence bari bahagararanye nene na fofo. Bari bahagararanye na fofo. Bari kumwe? Numva bari kumwe rizarahagararanye na fofo mu gitondo. Ngo ne nibere muri mu gikondi ndimbo nikorera akareti. Ndi kunumvisha abantu bari muri bwa bwa numva riza yaguyemo numva ari baraseka. Ndavuga ati si byagenze. Avugana na doctor. Ndavuga ati byagenze bite nsoka hanze. Ngere ku muryango mpita mpura n'ibikanzu bya Florence mpita nitsimba urumva mpita nitsimba ndabareba ariko ukuntu uri nabonaga nyine riza none se riza yavuganaga na Dr. Florence hari bari kumwe hari banza ari ashobora kuba ari nawe wamuhaye telefone igitsimbizi icyo nzi cyo nuko nabonye riza yarari kuvugira kuri telefone ari kuvugana kandi ntuza n'uwo docteur kuko numvishe ngo sawa ngo nyine ngo docteur ngo ntaribi ngo nwa bagiye gusoza dewe kankubwiza ukuntu umutima wandiye urumva umutima wandiye si ibyo bihuriye no gutaha karemani bigatuma udakora akazi oya reka ntahe nge kuryama
reka ntanjye kuryama guko byankozeho numva sinzi ikintu meze umva rero ngira inama sibyo urabona urabona ukunda kungira inama nanjye umva ngira inama sibyo ncebe ukuntu ndi kubyumva uzarwarira umutima hariye ataka numva abantu bavuga ngo kumukunzi wanyu ngo ndavuna ngo ndakubita ngo kugimba ari ku mwana wanjye ntago nkubeshya umva impamvu nkubwi ibyo bibe ndabiza ukunda riza cyane arije mbyumva ngura nashatse guhita musimbukira ngo telefone mpite nyifata urumva nyikubite hasi yitimeneka byo numusara Murenzi waretse tugashaka nanjye nagufasha gushaka kandi kazi sibyo ukava muri bira bintu mpave noneho riza musige dogitera ajya habasura noneho impeguro ikigaragara dogitera habasuye ikigaragara nawe ushobora kutizera riza mwizera ikigaragara ushobora kubutizera cyangwa se ibintu murimo ukaba utarabyiyumvamo reka nkubwire birashoboka reka ngushakira kandi kazi sibyo ubwa mbere reka ushobora ushobora no kujya gukora ubuyede sekibi sekibi we waramemukiye narimbayo nuje n'umuryango wanjye narubahwaga umuryango wanjye warashe uransenya urandimbuye